twongeye kubasuhuza mwese abadukurikiye aho muri hirya no hino, twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu. Uyu munsi rero tugiye kubereka bimwe mu bikorwa byiza Kiliziya Gatolika ikora, dore ko mu nshingano za Kiliziya Gatolika usanga harimo byinshi bitandukanye bikorwa bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage, harimo ubuzima, uburezi, iyobokamana ndetse n'ibindi byinshi. Uyu munsi rero tugiye kureba cyo twavuga byiza bijyanye n'iterambere, ibikorwa by'iterambere bya Kiliziya Gatolika, aho twerekeje mu diocese ya Ruhengeri. Turi muri paroisse cathedrale ya Ruhengeri. Iyo ugeze muri iki gice usanganirwa n'icyo twakita amahumbezi, umwuka mwiza uturuka muri iki gice, ari ku birunga, ari ku mashyamba y'ibirunga nyine, ari uko umujyi uteye, ari n'uburyo umujyi ugizwe n'udusozi dutandukanye, haturuka umwuka mwiza. Bituma rero abantu benshi bagenderera iki gice, bamukira rugendo baturutse mu bice bitandukanye by'igihugu. Kiliziya Gatolika rero nayo ntiyasigaye mu kwita kwakira abashyitsi, kwakira inama zitandukanye, kwakira abifuza kwidagadura ndetse n'ibindi bitandukanye. Birimo bitumye rero uyu munsi twinjiye ahangaha tugeze ni muri Centre Pastoral Fatima. Ahangaha rero iyo uhageze uhasanga ibice bibiri bitandukanye. Hari igice cyakira abantu bakihagera cyo twakita reception. Ahangaha rero hakaba hatangirwa amafunguro, ibiribwa, ibinyobwa, amahugurwa atandukanye, hari ibyumba bitandukanye by'amahugurwa. Hanyuma ahangaha kandi iyo uhageze ubona aho ushobora guparika imodoka, aho ushobora kwicara ukaruhuka utuje, wumva wisanzuye, nta kibazo, umeze nk'uri mu rugo. Dukomeje muri iki kigo Centre Pastoral Fatima, ni ikigo n'inzego za leta zishinzwe ibijyanye n'amahoteli n'ubukerarugendo, cyagiriwe icyizere kubera gutanga serivisi nziza, bituma kiza guhabwa icyiciro cy'inyenyeri eshatu. Ubwo ni ku rwego rw'amahoteli afite inyenyeri eshatu. Reka rero tujye mu kindi gice, tuvuye ahangaha mu gice cya mbere. Hari umuhanda wambukiranya werekeza kuri Paroisse Cathedrale. Hagati y'uyu muhanda n'undi harimo igice cya kabiri. Iki gice cya kabiri cyo kiri mu bice bifasha abantu kwidagadura, gukora inama nanone, gukora ubukwe, gukora imyidagaduro itandukanye, ariko no gucumbika ukaryama neza ukaruhuka mu gice rwose kirimo amahumbezi. Ni igice rero cyitwa Fatima One Relax Garden. Ahangaha rero hariho sale y'ubukwe ukinjira, hariho na parikingi nini ihagije. Ubwo ni sare ikorerwamo inama, yakira abantu benshi, ahabera ibirori, ahabera ubukwe, ahabera n'imyidagaduro. Ni mu gice rero kindi cya kabiri turimo tubonamo amacumbi meza cyane, amacumbi umuntu ajyamo akisanzura, amacumbi ujyamo ukumva uratuje ukaruhuka, nta bintu bigusakuriza, nta rusaku na rutoya. Ahangaha kandi byose bihurirana na za nshingano twavugaga za Kiliziya Gatolika, ucumbika ariko uri no mu buryo bwo gusenga. Nuko nk'uko twakomeje kugaragaza rero ibikorwa byiza bya Kiliziya Gatolika, turikiri muri diocese ya Ruhengeri, ibikorwa byiza by'iterambere bifasha n'urugendo nyobokamana ndetse n'abantu bifuza kuruhuka no gutembera mu buryo bw'ubukerarugendo. Twinjiye nanone rero ku musozo w'ikiganiro cyacu, tugiye kuganira na padiri ukuriye ibi bikorwa bijyanye no kwakira abantu, arabidusobanurira ndetse no kwidagadura no guhugurwa, ni ibintu byinshi bitandukanye. Yego, murakoze. Nitwa Padiri Oreste Habiyambere, umupadiri wa Diyosezi Gatolika Ruhengeri. Nkaba ari njye umuyobozi w'iki kigo Centre Pastoral Notre Dame de Fatima. Iki kigo akaba ari ikigo kiri muri mu rwego rwa hoteli y'inyenyeri eshatu, kimaze imyaka isaga 17 gikora, no kuvuga ko gifite experience ihagije mu bijyanye n'ibikorwa byo kwakira abantu n'ubukerarugendo. Iyi hoteli rero iri mu rwego rw'inyenyeri eshatu, ngira ngo ntabwo ubundi gitangira ntabwo cyatangiye ari hoteli inyenyeri eshatu, ahubwo yari centre isanzwe yakira abantu bagabaje mu ngendo nyobokamana bakagenera aho bacumbika. Ariko noneho dukurikije uburyo ki abantu bagiye bakenera serivisi zatangirwaga, byagiye byaguka buhoro buhoro, ku buryo nyine ariyo mpamvu RDB yitegereje serivisi zitangirwa ahangaha, isanga hoteli yacu yari hoteli mu rwego rw'inyenyeri eshatu.
ibyo byatumye uburyo bw'imikorere buhinduka hazamo kunoza cyane bya service n'indi mikorere nyine ijyanye na hoteli ziri kuri urwo rwego ku buryo ubu ngubu dukorana na n'ibigo bya leta binyuranye biza gukora amahugurwa ahangaha n'abandi bantu banyuranye yaba baza ku giti cyabo cyangwa se nyine abaza baturutse muri za ONG leta n'ahandi muri serivisi rero dutanga harimo serivisi nyinshi nyine nk'izo mu rwego rwa hoteli inyenyeri eshatu dufite serivisi zo gucumbikira abantu nkaba navuga ko muri Musanze turi muri hoteli nkeya zishobora kugira umubare w'ibyumba usaga ijana nta turi n'abambere muri Musanze daher kuko nta yindi hoteli wabona ifite ibyumba bisaga ijana kandi noneho ibyumba biri mu byiciro byose uza yoroheje arahibona arahisanga uje ari umuntu ukeneye icyumba kiri kuri standard yo hejuru nawe arakibona ku buryo ibyo byumba byose dufite umuntu akurikije umufuka we ukungana arahibona nta muntu umwe ushobora kwirengagizwa kubera ubushobozi afite padi tutaguciye mu ijambo iyo umuntu ageze ahangaha hafi ya stade stade ubworoherane abona koko ahanditse Fatima ariko iyo winjiyemo hari umuhanda unyuramo ujya kuri katedrali paruwasi ya katedrali ya Ruhengeri ukabona ni ahantu nk'habiri dusobanure neza iyi shusho ese ni ibigo bibiri ni ikigo kimwe gikomatanije cyanyanyuze nk'umuhanda hanyuma na serivisi zihatangirwa mu buryo bumeze bute zitangirwa hirya neza zitangirwa no hino bimeze bite dusobanure yego mu by'ukuri ntabwo ari ibigo bibiri ni ikigo kimwe kinyuze mu muhanda hagati bikaduha icyo nakwita avantage yo kuba nubundi ibyo bigo ibyo bice byombi bigize ikigo kimwe ntabwo bitanga serivisi zimwe hari aho abantu bakeneye kwisanzura cyane no kwidagadura ni iki gice cya ruguru cyitwa Fatima One Relax Garden tuvuge haberamo amakwe abashaka kwisanzura cyane zanama zikomeye cyane zanguruba abantu benshi barenga 500 bagera no kuri 800 afite niho bakunda kujya no kwisanzurira hafite parikingi nini hari ikibuga cyo kwidagaduraho cyavore hari amasare menshi kandi manini ubona ko ibikorwa binini cyane tubikorera tubyakirira muri iki gice cya ruguru ariko mu by'ukuri ni ikigo kimwe nubwo hanyuze mu muhanda mo hagati ibi bice byo hepfo nabyo niho hari restaurant niho hari ibyumba niho mbese urebye ni ibice ntabwo ari ni ibice bibiri bigize ikigo kimwe ntabwo ari ibigo bibiri binyuranye tumaze kubona iki gice cyo haruguru cyitwa Fatima One Relax Garden cyakira inama amahugurwa amasare mato mato ndetse n'imiryango ishaka kwiyakira reka noneho udusobanurire iki kindi gice cyari kinahari na mbere cyo gikora gite igice cyo hepfo tugikenera cyane mu byayi no kwakira abantu bakeneye nk'ibyumba ibyumba bya VIP niho ibyumba byacu biri bya VIP ariko hakaba hari na restaurant donc abakeneye kurya urumva hari abakorera haraguru bagakenera kurya ubwo amafunguro n'ibindi bitegurirwa hepfo tukaba tubafite za restaurant twagira utubingaro abantu bashobora kuza bakicaramo umuntu ukeneye gutuza nyine akeneye rero kuganira se n'undi muntu akicara muri za bingaro hari udusare dutoya duhari abantu bakeya atari amagurupe y'abantu banini nako abantu benshi umuntu akaza bakayicara bakaganirira ku buryo urebye serivisi muri rusange zihatangirwa cyane cyane ntabwo nakubagirwa serivisi ya bar serivisi y'akabari dufite akabari keza cyane aho umuntu yicara akaba areba hirya peyizaje hirya no hino akaba hareba neza peyizaje agasanga imeze neza akareba ku birunga akareba hirya mu mujyi wa Musanze akareba kuri katedrali n'inyuma yaho muri rusange umuntu yavuga rwose ko ibyo bice byombi bigize ikigo kimwe akaba umuntu atabyumva nk'ibice nk'ibigo bibiri ahubwo ari ikigo kimwe kibumbiye hamwe ku wadukurikiye waryohewe wanyuzwe na serivisi za Fatima ahangaha ababona ate ateguza ate hanyuma akakirwa murakoze ngira ngo ukeneye serivisi za Centre Pastoral Notre Dame de Fatima
hari uburyo bunyuranye bwo kuba yashobora kubaza mbere wenda n'ibicyumba gihari cyangwa se n'ibindi kwa reservation. Hari nimero dukoresha ya telefone, nimero ya direction ni 078-32-43-33. Iyo nimero mwihamagaye serivisi mwifuza mwayibona cyangwa se n'icyo mwifuza gusobanuza babasobanurire. Hari na email y'ikigo ni cpndfatima@gmail.com.